Hello, my friends. By ikazam chigana cha chiyo mosi, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi rona wategura ikiganiro cyiza kandi cyiza cyane kivuga uburyo ki bacimyeyo igiza byabyo ndetse n'ibibi byabyo. Iki kiganiro rero ndavugana ahanini n'abamama ndetse n'abakobwa akenshi usanga batabisobanukiwe neza cyangwa se hari n'ababikoze ariko batazi ibyiza byabyo ndetse batazi n'uburyo bikorwa kuko akenshi hari n'igihe usanga hari ndetse hamwe muri bo bamwe muri bo batanabikoze. Ku bacyashya rero ku muntu wese waba wifuza kuba umunyamuryango wa channel yacu Mahombest TV namubwira ukanda subscribe ndetse yaba ashaka no gusangiza ibiganiro byacu ku bandi bashuti agakora share ku yandi ma social medias. Nkomeza no gushimira n'abashuti bacu abakomeza kudukurikirana mbifuriza komeza kumera neza aho muri hose. Nshimira cyane n'amakomenti yanyuma mwaduhaye, tuba tubona ibitekerezo byanyu byiza kandi twumva twishimye cyane kuba mwa mwatugejeje icyo mwa mwifuza cyangwa icyo mushaka gusobanukirwa. Ndetse binatubera byiza cyane iyo mukanze share ku yandi ma social media zimubwira izindi nshuti zanyu cyangwa se hari yandi ma group mwifuza kugezaho ibiganiro byacu, nabyo biradushimisha cyane. So rero nizere ko mukomeza kumera neza kandi mukurikirana icyo kiganiro kuva gitangiye kugera kirangiye, ya biradushimisha cyane. Ngiye kubabwira rero uburyo ki bacamo imyeyo ndetse ndababwira n'ibi byabyo n'ibyiza byabyo kandi nizere ko muri mukurikirana. Ibintu byo guca imyeyo rero ni ikintu usanga ahanini abagabo bakunda cyane, abagabo benshi barabikunda kandi baba bihuriyeho. Ni ikintu usanga umugabo ushaka kuba utarakoze wagera mu rugo rwe akaba yanakubwira ati njye subirayo ubanza ujye kubikora cyangwa se ntabwo nshobora no gushakana nawe mu gihe abimenye ko utayiciye mutari mwashakana, avuga ati ntabwo nshobora gushakana nawe utari waca imyeyo. Kandi mu by'ukuri ni ikintu kigomba kubaho kandi kikaba cyiza cyane akarusho iyo ubikoze ukiri muto, kuko hari imyaka ugeraho bikaba byaba bibi nk'imyaka 30, umuntu urengeje imyaka 30 kuko umubiri ntabwo ubugikura. So rero biba byiza iyo ucimyeyo umubiri wawe ugikura kuko biba byiza cyane, niho gutyo birakurya cyane. Iyo iri hejuru imyaka 20 usanga ari ibintu bikurya cyane, gusa biba ngombwa iyo ubikoze, kuko iyo umuntu mushakanye cyangwa se undi muntu ari wese abyifuza, kuko abantu benshi barabyifuza kandi bawumva ko umuntu yabikora. Kandi n'ikintu nabibutsa ni uko byari no mu muco nyarwanda wa kera kandi tugomba kuwusigasira, nta hantu biba byaragiye. Njye ikintu cya mbere ngiye kuganizaho, ngiye kubanza nkubwire uburyo kibikorwa. Guca imyeyo ni ikintu cyiza cyane gikorwa n'umuntu yicira undi. Nta muntu ushobora kwifata ngo we avuge ngo agiye kwica imyeyo, oya, ahubwo wowe ugomba kureba ya nshuti yawe, wa muntu wizeye, ndetse byaba byiza cyane. Biba byiza iyo umwizeye cyane cyane nanone kuba unamwizeye mu maraso, kuko hari igihe tuvuga urugero niba ukomeretse gato ari kuguca imyeyo nawe yari afite igisebe ukuntu no kwanduzanya bishobora kubaho. Rero biba byiza iyo ushatse umuntu w'inshuti yawe kandi umuntu wizeye, utazagenda no kuvuga ngo uteye gutya, igitsina cyawe kimeze gutya na gutya, ukuvuga. Biba byiza cyane rero iyo ushatse umuntu wizeye inshuti yawe akayigucira. Ukuntu bigenda rero, wowe uraryama ureba hejuru ugaramye, umuntu uri kuyigucira agafata ku mishino yawe w'iburyo n'uw'imoso, agenda akurura gake gake. Nuko imyeyo icibwa. Kandi rero ntabwo waca imyeyo ngo umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri bibe birakoretse, oya, ahubwo wowe ugenda ubikora uyu munsi n'ejo ukabikora, ugakomeza ukabikora gake gake, bigenda bibaho bitewe n'ingano cyangwa se indeshyo ushaka ko ugezaho. Iyo ugeje aho ngaho rero nibwo ujya warekeraho. So rero kandi uwo muntu wigucira buri munsi ntabwo bivuze ngo wewe wagenda uyica. Yego, birababaza iyo utarakira, birababaza uko ugenda uyica, ushobora no kunyara ukumva birakubabaje, gusa biba byiza cyane kuko imyeyo ni ikintu abagabo benshi 85% baba bakunda kandi baba bumva ko bashaka ku muntu wagiye gukorana n'umuzabitsina ashobora kugira icyo kintu mu by'ukuri ashobora kuba yaraciye. So rero ni ikintu mugomba kwitaho. Impamvu nanone nababwira ko twateguye ibihano nk'ibi ngibi ni uko tuzi ko ababyeyi benshi bo mu iminsi aba yumva afite isoni cyangwa se akumva afite ipfunwe ryo kuba yagana yakicaza umwana we w'inkumi akamubwira ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina, akamubwira ku buzima bw'ibyororokere, akamubwira n'uburyo wacimyeyo. Akenshi usanga byinshi atari bivuze, niho wanze usanga rero
hari urubyiruko rwinshi rw'abangavu usanga ntago mu byukuri baba barakoze icyo kintu ntago baracimye. So rero biba byiza niba wowe uri umubyeyi nkurikiranye ushaka kubwira umwana wawe ati ukamwicara kumubwira ati cimyeyo gutya na gutya, kuko atazasha ashobora no gushaka kumuga mugabo yaba afite amahane cyane akamukohereza ahubwo ati subira kwa mama wawe baza kwigishwa cimyeyo, ndikubona nta kintu wiziye. So rero biba byiza niba uri umubyeyi nkurikiranye wicaza umwana wawe ukamubwira ati ngewe nshaka ko bigenda gutya na gutya nshaka ko cimyeyo, biba byiza cyane ibyo ari ikintu cyiza cyane. Rero impamvu tuba tubivuga gutya ni uko tuba tuzi ko ababyeyi benshi ntabwo babibwira abana bawe, kandi nawe niba uri umukobwa nkurikiranye ukaba uzi ko utagikoze biba byiza cyane. Nanone iyo ufashe umwanzuro ukavuga ati mama ntabyo yambwiye ariko nanjye ngomba kureba ibimfitiye akamaro, ngomba kureba ibyo nshaka muri njyewe, nawe ugafite umwanzuro ukayica, burya biba byiza cyane. Rero imyeyo ni ikintu cyiza cyane. Ngiye kubwira rero ibintu byiza byo kuba waracimyeyo, ibintu byiza byabyo byo gucimyeyo, ibintu byiza. So rero ikintu cya mbere nakubwira gucimyeyo bifasha burya umugore urimo kubyara. Mu gihe umugore arimo kubyara hari ukuntu biba ngombwa ko umuganga uri kubyaza agufasha. So rero byoroha cyane iyo wacimyeyo, kuko bimworohera umuganga kugufasha agakoraho. Nzaza mbisobanura mu kiganiro cy'ubutaha, ariko birafasha cyane kuba uri kubyara umuganga abona ukuntu agufasha, kandi nta nubwo bibabaza cyane nk'umuntu utarayiciye. Umuntu uri kubyara warayiciye n'utarayiciye biba bitandukanye cyane, biba bimitandukanire. So rero biba byiza iyo wacimyeyo mbere y'igihe ukazajya kubyara warayiciye, ni ikintu gifasha cyane. Ikindi kintu nanone ni mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina. Mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina burya kuzana amavangingo k'umukobwa cyangwa se kunyara kugira benshi babyumve ni ikintu gishimisha umugabo. Hari umugabo nawe ubwawe kiragushimira kumva ko ufite amavangingo, ni ikintu nawe kigushimisha cyane. So rero biba byiza iyo uyafite ayo mavangingo, kandi umugore wacimye n'utaraciye biba bitandukanye cyane, kuko biragufasha cyane wacimye yo kuzana amavangingo menshi, kandi usanga ari ikintu ari ikintu umugabo wawe yishimira. Kuba waracimyeyo umugabo wawe ni ikintu yishimira muri wowe, kandi biroroshye cyane kuba wowe niba utuvuga uryo ushatse imibonano mpuzabitsina mukayikora, biroroshye cyane kuba wazana amavangingo. Bizatandukana n'aho utarayiciye, aho umugabo amara nka minota 30 cyangwa se isaha imwe ari gushakisha amazi mu mubiri w'umukobwa cyangwa se w'umugore, wowe bizaba bitandukanye wowe mu gihe wacimyeyo twatundi uba ufite. Biragufasha cyane mu cyo gihe cyo kuzana amazi vuba vuba byihuse. So urumva rero cyo ni ikintu cyiza cyane, kandi azaba menshi. Hari n'igihe bikunze kubaho hari umugore utazana amazi nta mavangingo afite cyangwa se umukobwa ntayo afite, ariko mu by'ukuri nyuma yo kuba yacimyeyo, nyuma y'uko yacimyeyo ugasanga biri kurushaho kuba byiza cyane, ugasanga ya mazi arayazanye bigenda biza gake gake. Ariko biba bifite itandukaniro mu buryo kuzana amavangingo, biba bifite itandukaniro nini cyane. Rero niba uri umugore ukabona nta ufite ikibazo cyo kuzana amavangingo cyangwa se ukabikora mu mibonano mpuzabitsina ukumva wapi nta kizenda, biba byiza cyane rero iyo uhise ufata iya mbere ya myaka nakubwiye 30 itari yarenga ugacimyeyo, kuko ni ikintu cyiza cyane. Gucimyeyo biragufasha mu mibonano mpuzabitsina. Ikindi kintu nanone nk'uko tubizi biturinda imyanda kwinjira mu gitsina cyacu. Imyanda kwinjira mu gitsina cyacu kuko twatumye abona tuba dutwikiriye, kuko ndo wacimyeyo igitsina cyawe ni nk'aho kiba gifite kava, kiba gitwikiriye ntabwo imyanda yose itayinjiramo imbere. So rero biragufasha cyane. Iyo nayo ni ikindi kintu cyiza, biba bitandukanye na wa wundi utaracimyeyo, biba bitandukanye cyane mu buryo bwo kuba imyanda yakinjira mu gitsina cyawe. Burya nabyo biba byiza cyane rero iyo wacimyeyo, kuko birinda imyanda kuba yakinjira mu gitsina cyawe. Nanone ikindi kintu, igitsina cy'umugabo iyo cyinjira mu gitsina cy'umugore aba yumva agezeyo neza cyane, kuko ya mishino yawe iriho kuba waracimyeyo birafata bihita bifata. Iyo imboro y'umugabo yinjiye mu gitsina cyawe bihita bifata igitsina cy'umugabo, akumva ni byiza nawe ubwe biramushimisha. Ni hanze uzasanga umugabo abagabo bakubwira ati ngewe muri mukobwa utaracimyeyo nta kintu twavugana, nta kintu kimwe mba numva, nta n'ikintu, nta naryamana na nta santima namugirira. Kubera iki? Kubera ko aba yarumvisha uburyohe, aba yageze gukora imibonano mpuzabitsina n'umukobwa rimwe wacimyeyo, akumva biramuryoheye cyane. Rero ni ngombwa ko wowe wa mukobwa we ugomba kumenya ko
mbere yo kushaka umugabo mbere yo mugira ibindi bibazo mugirana ugomba gucimye cyane cyane iyo myaka ikiri hasi ya myaka nibwo bitakurya na munsi ya 33 muri 20 nabyo birakunda ariko birababaza kurushwa bikora uri muri 10 na munsi ya 20 nibwo biba byiza cyane nibwo bitanakubabaza so rero nanone nabagwe ibyo cyacimye ariko nanone mu buryo bitababaza iyo bari kuyica hari ukuntu kuryo wumva intoki z'umuntu gucimye yo byoroshye kuko ari ahantu n'ahantu abakobwa bababara cyane cyane iyo kubaka bikurukora nk'umuntu ku munsi wa kabiri ku munsi wa mbere ushobora kuba warakomeretse ariko niba uri kuri ku munsi wa kabiri warakomeretse ni byiza ko umuntu afata amavuta y'inka ari amavuta y'inka akayisiga ku ntoki ze kugira ngo mu byukora gucimye yo ntubabare ubujya biba byiza cyane kandi nanone ikindi kintu nakubwira niba uri gucimye yo wumva ushaka kuyica ntabwo ubikora none kuba wumvishe ngo wababaye ngo uhiturekeraho iyo urekeye aho wa munsi ubaye zero niwongera gushaka kongera kuyica uzongera utangire kuri zero rero ni byiza ko ubabara ariko ukemera ukabikora kuko burya imyeyo ni ikintu cy'ingenzi kandi ikintu kiba cyiza cyane so urababara ariko ukemera ukabikora kandi ukabikora buri munsi so ikindi kintu rero ngiye kubabwira ibibi byo kuba wakora wakora icyo gikorwa cyo guca imyeyo so buri kintu kigira icyiza ariko kigira n'ibibi ikibi kintu kibi cya mbere cyo kuba umukobwa yaraca imyeyo nuko ashobora kuba umwanda wamugeraho cyane bitandukanye na wa wundi utarayiciye umwanda mu gitsina cye cy'umugore kuko abagore ni abantu akenshi usanga yatitaye ku mubiri we ashobora kugira impumuro itari nziza cyangwa se akamera ukundi ku mubiri we mu gihe gitoya cyane kurenza k'umugabo yabimera kuko abagabo benshi ramuzi hari inyo ashobora kumara iminsi ibiri adakarabye ariko wa mugore acimyeyo biba bitandukanye cyane bisaba itegeko akaraba imicuro ebyiri ku munsi bitandukanye na wa wundi ushobora gukaraba incuro imwe wo utaraciye ibyo birashoboka ariko wa wundi mu by'ukuri ashobora gukaraba incuro imwe ariko akanitawaza kuko umwanda umugeraho byihuse cyane kandi mu gitsina cyo kumva harimo impumuro itameze neza mu gihe yacimyeyo so rero biba byiza rero niba uzi ko wacimyeyo ukabyirira n'isuku ni ikintu ugomba kwitaho ukagirira isuku niba ufite umugabo nturi akarusho ushobora no kuraba n'inshuro eshatu ku munsi kandi uhindura umwenda w'imbere niba uri umugore uzi ko wacimyeyo so biba byiza cyane rero kandi bikurinda n'impumuro mbi biba byiza ku mugabo wacimyeyo ariko nanone cyane cyane iyo ufite isuku kuri wowe ukigira n'isuku ni ikintu kirushaho kuba cyiza ikindi kintu nanone usanga kitameze neza ku muntu wacimyeyo ukagaragara ntabwo biba bifite iyo umubonye ntabwo biba bigaragara neza nk'aho utarayiciye ntabwo biba bigaragara neza cyane ugasanga ko nta kadefo abantu nanone baba bavuga se nyice cyangwa si nyice ariko nakubwira ko imyeyo ari ikintu kiba gikenewe kandi ari ikintu buri wese aba yifuza n'umugabo mwashakanye ugasanga ni ikintu yifuza so rero biba byiza cyane iyo uyiciye kandi nk'uko nakoje mbikubwira ukayica mbere y'igihe ndi gusoza rero ndashaka kubwira abagore cyangwa se abakobwa mu ntiza amatwi ko icyo ari ikintu cy'ingenzi cyane mu mimanire y'abantu ndetse no mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina nk'uko ubizi neza ko igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kitagenze neza ndetse n'urugo rwawe ntabwo rushaho kugenda neza so rero biba byiza iyo ubyitayeho cyane cyane nk'umuntu utari wagira umugabo biba byiza cyane iyo agiye kuwo mugabo yaramaze kuyica kuko nababwiye ko 85% abagabo bakunda umukobwa wakoze icyo gikorwa kandi ni ikintu cyiza cyane gifite ingaruka ariko izo ngaruka ntago ziba ari ingaruka utashobora kugira kuko ikintu cyo kugira isuku ni ikintu umukobwa n'undi agomba gukora ni ikintu uba wakitaho ndabashimiye rero mwe mwankurikiranye nizere ko mukomeza kumera neza kandi hari ikintu utasobanukiwe wakandika comment hasi kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza bye bye nawe utanda bakunda cyane.